Dusome ijambo ry'Imana muri Luka igice cya 18 umurongo wa 9. Bibiliya ivuga ngo uyu mugani yawuciriye abiringira ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose. Ati abantu babiri bazamutse baje mu rusengero gusenga, umwe yari umufarisayo undi ari umukoresha w'ikoro. Umufarisayo ahagarara asenga mu mutima we ati, Mana ndagushimiye yuko ntameze nk'abandi b'abanyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse n'umukoresha w'ikoro. Mu minsi 7 hose niyiriza ubusa kabiri, ntanga kimwe n'icumi muzo nungutse zose. Naho umukoresha w'ikoro ahagarara kure, ntiyahangara kubura amaso ngo arebe mu ijuru, ahubwo yikubita mu gituza ati, Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ndababwira ukuri yuko uwo muntu yazamutse, uwo muntu yamanutse aja iwe ari we utsindishijwe kuruta wa wundi, kuko uwishira hejuru azacishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi azashirwa hejuru. Amen. Nongeye kubasuhuza kandi mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rivuga hejuru yo kureka kwiyemera gushingiye ku idini, cyangwa se kureka ubwiyemezi bw'idini. Ku isi yose mu bantu biyemera bagira icyizere na confidence kuruta abandi n'abanyedini. Kandi abanyedini bariyemera cyane bakabona kuko abandi bose ari ubusa, ari abanyabyaha. Bigereranya n'abandi bakabona kuko babarengeye. Nta bandi bantu ku isi biyemera nk'abanyedini. Abanyedini barangwa cyane n'ibikorwa bigaragara, bakora ibintu bigaragara. Muri rusange bakora ibintu by'imigenzo igaragara, nko gusenga, bibabaza, biyiriza ubusa. Bakora ibintu bigaragara kugira ngo abantu babemere kuko ari abantu b'Imana. Mu byo bakora byose bashiramo gukabya, kongeraho, barangiza bagashingira ku byo bakoze. Ni ukuvuga ngo abanyedini barangwa cyane n'amategeko bubahiriza. Akora iki n'iki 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 abandi bagakora. Buriya idini n'ubusobanuro bw'idini n'isano rihuza umuntu n'Imana ye, birya akora kugira ngo Imana imwemere. Umunyedini wese arangwa n'amategeko. Umunyedini wese arangwa n'ibikorwa yuzuza kugira ngo yemerwe. Yesu mu gihe cye na mbere ye habayeho abanyedini. Abanyisiraheli Imana yarababwiye ngo yarabahamagaye ngo bubake ubusabane ibo bari mu idini. Idini rero ni ibikorwa bakora kugira ngo Imana ibemere, ariko bitavuye imbere mu mutima. Mu gihe cya Yesu hari abanyedini ba mbere baruta abandi, nubwo bari benshi, bari abafarisayo. Rero Yesu yahagaze imbere y'abantu abwira abantu ati, bari abafarisayo ibyo bavuga bahagaze ku ntebe ya Mose, bavuga amategeko, muza mu byo bakora mubikore, ariko ntimukore nk'ibyo bakora. Kubera iki? Bajya bavuga ibyo badakora. Baza bakoreza abandi imitwaro batabasha gutungaho n'intoke zabo. Ni ukuvuga ngo mu ncamake ikiranga umunyedini ni uburyarya. Ni uburyarya bwo kwerekana ko iwe akora ibyiza akabihatira abandi, akakwereka ko ugomba gukora ibyo yananiwe, ibyananiranye, ibyo atabasha gukora wenyine akabibwira abandi ngo ntibabikore. Abantu bishe amategeko, abantu batubahirije amategeko ya Mose, abantu batayakurikizaga, nibo babwiraga abandi ngo ntibayakore. Itorero ryose ryabaye idini rirangwa n'amategeko no gushiraho imbago,
kugira ngo abakristo bakore bakurikije A B C D bashizeho. Nimba umuntu atabasha gutunga urutoki icyo akora, nimba umuntu atabasha gutunga urutoki ikintu ariko iwe akavuga abwira abandi ngo nibagikora, Bibiliya Yesu yaravuze ati baza bakora ibyiza kugira ngo abantu babarebe, bakora ibyiza kugira ngo abantu babarebe. Ikindi bashaka imyanya y'icyubahiro, bazi iby'Imana kuko ari imyanya y'icyubahiro, bashaka kuja mu birori, bashaka intebe ziri imbere, bashaka kwitwa abarabi, bashaka kwitwa abakozi b'Imana bagaragara. Yesu arababwira ngo abo bantu mubirinde, bashaka gutsimbura Imana. Ikintu kiranga abanyedini ni ukugwanira imyanya y'icyubahiro. Abanyedini ikibaranga ni ukwiyita abakiranutsi, ni abakora ibintu by'inyuma. Yesu arababwira ngo mw'abafarisayo mwandyarya muzabona ishano, kuko muzamukinga umuryango w'ijuru kandi mugashaka ngo ntimujemo, abandi ntibawujemo, namwe mutajyayo. Hari abantu rero bananiza abandi kugira ngo begere Imana, abo nibo banyedini. Mu ncamake umunyedini akora ibikorwa byinshi kugira ngo yemeze Imana, Imana imwemere, Imana ivuge ngo niwe nta wundi. Umunyedini abona kuko ari we wenyine ukiranuka, uzi Imana, ujya mu ijuru. Reka nkubwize ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntabwo inzira ija mu ijuru inyura mu idini ryawe, mu itorero ryawe. Umuntu wese muri kino gihe ari mu guhaguruka ati Imana yampamagaye kandi yampaye iyerekwa, akerekana ko iyerekwa rye ari umuyoboro uja mu ijuru, ari inzira ija mu ijuru. Reka nkubwire, inzira ija mu ijuru ni imwe. Amazina y'amatorero n'ay'amadini afite itariki yatangiriweho, afite n'umuntu wayatangije, kandi abo bantu benshi barapfuye, n'abakiriho baraye bari gupfa. Impamvu barara bari gupfa ni kubera iki? Nuko bafite imibiri ipfa. Ninde watangije idini udafite umubiri upfa? Utarapfuye nawe urumurimo kuko ayambaye umubiri. None se urambwira ngo ntazapfa? Ariko reka nkubwire, uwatangije ubukristo, uwavuze ngo nije nzira n'ukuri n'ubugingo, uwo nguwo ntapfa, ni Yesu Kristo. Yaravuze ngo umwizera nubwo yaba yarapfuye azongera abeho, kuko iwe ni ubugingo no kuzuka. Uwo ni wowe wenyine, ntugashira akadomo. Hari amadini n'amatorero yashize akadomo mu nzira ija mu ijuru, ati ni twebwe. Bareba abandi bakabahinyura, ati bariya ni abayobe, bariya ni abayobe. Wikwigereranya n'abantu, igereranye na Yesu. Ikosa abanyedini bafite, abayobozi b'idini, abakirisitu, ni ukwigereranya n'undi muntu. Ijambo ry'Imana twasomye reka turijene tudatinze. Yesu ngo yaciye umugani, impamvu yawuciye ni amajambo abiri. Yaciye umugani kubera amajambo hano akurikira. Yaravuze ngo yawuciriye abantu biyiringira ubwabo. Abanyedini bariyemera ubwabo, bemera ibyo bakora n'imyitwarire yabo, bemera idini ryabo, bemera ibyo bakora kuko bazajya mu ijuru, kuko ari byo bizabatwara, ari bo bonyine. Yawuciriye abantu biyemera, abo ni abanyedini. Abandi yawuciriye ni abiyita abakiranutsi, bonyine bikuramwo gukiranuka kwabo, bari biringira gukiranuka kwabo, ikindi bagahinyura abandi. Iyo waba uzi amakosa yawe,
izo nizo mbaraga zawe, nako kunesha kwawe. Yaba wari uzi ibyaha ufite, izo nizo mbaraga zawe kandi niko kunesha kwawe. Yaba wari uzi aho ibyo ubura kugira ngo ubishakishe, ubwo nibwo bwenge, ni nazo mbaraga. Ntawe uzaja mu ijoro ataramenya ko ari umunyabyaha. Nta muntu Imana izahe ubuntu bwayo ataraca bugufi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo abicisha bugufi ibahera ubuntu. Ubuntu bw'Imana bugera ku bantu bose bicisha bugufi, ariko abishira hejuru baba bavuze ngo baba batanze itangazo yuko badakeneye ubuntu bw'Imana. Mureke kwiyemera bushingiye ku idini. Nabwiye umuntu umunsi umwe, namubwira ngo ntushobora kubaho nta dini. Iwe avuga ngo nta dini agira. Mu kanya aravuga ngo ndavuga ngo mwe bandi n'abo musenga namwitwa abandi, ngo ntitubwire izina ariko mwitwa mwe, nari n'iryo tsinda ryawe. Rero itsinda ubamo nawe ujana nabo ntutekereze kuko ariyo nzira, ari nako kuri. Ukuri ni Yesu. N'iri jambo ry'Imana rivuga he Yesu. Ikuri kuri hano tikuba mu idini ryawe. Amatorero yose agira utundi tutabagenderaho tutari ijambo ry'Imana. Amadini yose agira utundi dutabo twanditswe n'abantu n'amategeko y'idini agenderaho. Bose nimba utwo dutabo tutemeza ngo n'ijambo ry'Imana, umuntu ari mu gutangira akavuga ati nahawe yerekwa n'Imana kandi intego yanjye ni Matayo 28:19 kugeza kuri 20, mugende muvuga ubutumwa. Yagera imbere agashyiraho udutabo tumurinda tuvuga amategeko y'idini, arangiza akawubera umuryango we, akitwa intumwa, akitwa bishopu, bwacakabati ni papa, bwacati niwe data, akigira umwere, abandi bose bakaba munsi ye. Yesu yabwiye abafarisayo, ntimukagira umuntu mwita data kuko mufite somo umwe gusa wo mu ijuru. Abakristo n'abayobora bose ni bamwe, bose ni abavandimwe muri Kristo Yesu, bose ni abera kubw'amaraso ya Yesu. Nta muntu w'umutagatifu ngo kubera ko yabaye umuyobozi, nta muntu uba umwere kubera ibyo yakoze. Rero uwo mugani Yesu yaciriye abantu biyemera b'abanyedini, abakosora, ababwira ngo uko kwiyemera kwanyu Imana ntiyagushindira. Reka nkubwire, gukora ibyiza no kugenda uko witwara neza, wibombarika, wirinde icyaha, ukaza ugenda ureba nawe ukandagira, utagira usitaraho, ibyo ntiwabishingiraho ngo Imana yakwemera. Yesu yaciye umugani kubera biyiringira, kubera biyita abakiranutsi, kubera bahinyura abandi. N'abantu babiri bari muri uno mugani, umwe niwe munyedini bita umufarisayo, undi ni umukoresha bikoro, ni umunyabyaha. Uyu mufarisayo yarahagurutse avuga ibyo adakora, kandi biragaragara kuko ntabyo niyenda yakoraga mu buryo bugaragara, ariko mu mutima Yesu yabimubonye. Bijya uvuga ngo wowe uri umukiranutsi ntukora ibi n'ibi, ariko Yesu abona mu mutima wawe, abona ubwibone, abona kwishira hejuru kwawe, abona kwiyiringira kwawe. Yaragutse aravuga ngo Mana ndagushimiye kuko ntameze nk'abandi. Utameze nk'abandi se uri Yesu? Urimo uravuga ngo ntumeze nk'abandi, itorero ryawe ntirimeze nk'iby'abandi, n'ibyo mukora ntimeze nk'iby'abandi, muri bande se? Mwarapfuye ku musaraba se? Mwarabambwe, mwarazutse, nta cyaha mwakoze. Wewe usaba imbabazi mu gitondo na nimugoroba ugahinyura undi, ubwo si uburyarya? Mwaretse uburyarya bw'idini, uhagaritse undi ngo yakoze icyaha kandi ufite ibyaha mu mutima. Wavuze ngo turiya muntu ntakwiriye kandi nawe udakwiriye, ubwo ni uburyarya. Ufite ibyaha byuzuye intoki, ariko intoki zawe uko wabwira abandi wihana. Urashaka ko umenya amabanga y'abandi bantu bakoze ibyaha kandi nawe ubikora warabihishe. Wewe ntabyo ukora, ujana abantu mu cyumba ngo bihane, wewe wakwihanye ibyaha, wabivuze, ubivuze usubira ku gatuti. Tureke uburyarya bw'idini, twiringire Yesu. Yavuze ngo ndagushimiye ko ntameze nk'abandi. Ubu nyine dufite amatorero azi ko atameze nk'ayandi.
cyane. Kubera iki? Nibo bezwa, nibo bakurikira Imana, nibo banyamwuka, nibo bagira gute. Mwawukuye umwuka se utangwa namwe, nimwe mwarawuguze, mwarawuranguye, ni uwanyu. Uwo mwuka ni uw'Imana. Imana ntibura abantu. Uwo mwuka watangiye kera na Eliya yarawufite, yaravuze ngo nije usigaye njyenyine. Imana iramubwira ngo sigaye mfite 7,000. Niwe usigaye wenyine Eliya mu maso yarazi ngo niwe wenyine, kandi Eliya yubahaga Imana, ariko yabavuga ngo nije njyenyine. Imana iramubwira ngo witrompe. Vous êtes trompé. Eliya wibeshe, reka ikinyoma, wibeshe. Eliya waribeshe, mfite 7,000. Nkubwiye nawe watorewe uzi kuko ari wowe wenyine. Imana iracyafite 7,000. Imana ifite 7,000. Imana yaravuze kandi ngo ndacyafite amazina make. Ndacyafite amazina mu gitabo atarandura, ndacyafite amazina. Pawulo yaravuze ngo iryo ni ihame ry'iteka ryose. N'uyu munsi hari amatorero, hari itorero rimwe, hari amatorero, hari abakozi b'Imana, hari abandi bantu Imana yemera. Wikwiyemera wishingiyeho. Yesu niwe rufatiro, Yesu niwe nzira, niwe kuri, niwe jambo, niwe bugingo. Umufarisayo aravuga ngo simeze nk'abandi. Icyo kintu cya mbere yavuze, yaravuze ngo ntameze nk'abandi. Yama yishyira hejuru, ari distinct. Ni nayo definition y'umufarisayo, ni ukuvuga ngo simeze nk'abandi, ni basepare, n'abantu bitandukanyije n'abandi. Ubufarisayo bwose bwa mbere ni ukuvuga ngo wowe ntumeze nk'abandi. Wowe umeze gute? Uri umunyabyaha kimwe n'abandi bose bakoze ibyaha, kandi bashikira. Ukeneye imbabazi z'Imana, uri umutindi wo kubabarirwa, ukeneye Yesu. Iyo uje kubishobora, Yesu ntaba yaraje. Iyo uje kutameze nkanjye, Yesu ntaba yarapfuye ku musaraba. Aba yarapfiriye. Aba yarambwiye ngo uriya ko yabishoboye nawe bikora. Ariko icyatumye Yesu aje nuko ntacyo ushoboye, niko ntacyo dushoboye. Twebwe twese twarabo kurimbuka nk'abandi bose. Twese twarabo kuja muri Gehinomu, ariko imbabazi z'Imana nizo zatuzura. Aravuga ngo simeze nk'abandi babanyazi, niwe ntazanyaga. Arongera kandi ati ikindi cya kabiri, simeze nk'abakiranirwa, niwe ntakiranirwa. Umuntu ukiranirwa yabwira undi ngo arakiranirwa? Mukeneye imbabazi, dukeneye imbabazi. Arongera kandi simeze nk'abanyazi, simeze nk'abakiranirwa, simeze nk'abasambanyi, ndetse amafata uwo bazamukanye gusenga. Simeze nk'uyu mukoresha w'ikuru, uyu turi kumwe hano, simeze nka. Igitangaza ni uko abantu basengera hamwe, abantu bakaba mu itorero rimwe, abantu bakaba babana. Ari umwe kaza ngo uyu nguyu ntajo raje, uyu nguyu. Yesu yaravuze ngo zamaraya zizabatanga mu ijuru. Kwiha, guhindukira, kumenya kuko ntacyo ushoboye ugaca bugufi, kureka imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana bigakorera muri wewe. Kubera iki? Muri mu gushiraho imipaka y'Imana. Imana ifite abantu benshi. Ati simeze nk'abanyazi, simeze nk'abakiranirwa, simeze nk'abasambanyi, simeze nk'uyu mukoresha w'ikoro. Kwiyemera, kwemera ibyo ukora. Mva nkubwire, ntacyo wakora wewe. Ikintu gusa wakora kikagaragara n'icyaha. Ntacyo ufite wakora usibye icyaha. Ntacyo wazanira Imana ngo cyemere usibye icyaha. Nta n'umurimo wakora ngo Imana iwemere, ntawe. Keretse uw'Imana igukoreyemo, uw'umwuka w'Imana gukoreyemo. Imirimo dukora si twe tuyikora, ni Yesu ukorera muri twe. N'imbuto z'umwuka, nimba ibyo dukora byose bitavuye mu mwuka, turi abanyedini. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo mu gihe cyo mu isezerano risha, abantu bose bazamenya Imana, ntawe uzigisha undi. Nzababarira, nzabashiramo umutima woroshe. Bivuga ngo Imana izabakoreramo. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ntabwo twiringira kuko ari twe tubikora, ahubwo ngo ni umwuka w'Imana. Suko twihagije ubwacu, niko yavuze mu Bakorinto ba 2 ibice 3, igihe yavugaga ngo muri nzandiko zacu twanditse. Aravuga ngo si twe twabikoze, si imbaraga zacu, ni umwuka. Si twiringira ubwacu, ahubwo ni umwuka. Ikindi gihe cy'umwuka cyo kureka ubuntu bw'Imana bukakugeraho, ubuntu bw'Imana bukaguhumuka, ubuntu bw'Imana bukabukoresha, warangiza waje kwirata ukirata Yesu. Pawulo yaravuze ngo
njyewe nzaza nirata Yesu, nirata umusaraba we, pana kwirata wewe, urirata wabambwe he? Amaraso yawe iyo amenetse narabivuze kandi zongera nabivuge zabivuga iteka, azacira abantu imanza. Buri muntu wese iyo yishe undi amaraso ye aja ku mutwe we, ariko amaraso ya Yesu yamenetse yavuze ibyiza, yatumye Imana itubabarira, yatwegereje Imana. Amaraso ya Yesu yatumye dukiranuka, turabera twezwa n'amaraso. Rero arongera avuga ibyo akora. Uyu umuntu ariyemeza, baza bavuga ibyo badakora n'ibyo bakora. Aravuga ati mu minsi 7 njyewe nzaniyiriza kabiri. Nawe urashobora kuba wiyiriza. Hari abantu baje kwiyiriza bavamo kwiyiriza mu minsi 40, mu minsi 50 ibyo bishiriyeho, akaza yuzuye umusozi akandagira abandi. Bibiliya avuga ngo musenge ubudasiba. Tuzi igihe nsengera, tuzi igihe abandi basengera. Hari abasengera mu mitima yabo, hari abasenga bari mu modoka, hari abasenga baryamye, hari abasenga bari mu kiringiti, hari abasenga bari mu muhanda, hari abasenga. Imana ifite abantu basenga. Tiniyirije ubusa, uriya ntazasenga, abandi n'abanebwe babahinduye amazina. Bamwe Imana bayigize yabo. Reka nkubwire, Imana si mwene wanyu, si na mwene wacu. Imana ntifite nyina na sekuru n'abari mu nabana. Ntabwo Imana ari mubyara wanyu. Imana ni Imana rurema, idafite inkomoko yahozeho, tigira inkomoko yahozeho. Ni Imana ya bose. Si Imana si n'iy'Abayuda gusa, si n'iy'Abanyarwanda gusa, ni iya bose. Igihe wigira nkunzu kwikubiraho ni umwuka w'ubufarisayo wo gutekereza ko Imana ari yawe. Aravuga ngo niyiriza ubusa mu minsi 7 kandi ngo ntanga kimwe mu 10. Ikintu cya mbere kirakiranga abanyedini ni ugutanga. Ibintu bikorwa A B C nakoze ibinini, tanga kimwe mu 10. Bagenda bibombarika, abandi bambara imyenda igaragara imeze gute. Oya, iyo myenda niyo myitwarire yawe, si Imana yashingiraho. Bamubwire umuntu wese wishingikirijeho agashingikiriza ku idini rye n'ibikorwa bye, Imana ntimwemera, Imana ntimwita umukiranutsi. Ariko uyu mukoresha w'ikoro mva nkubwire yaciye bugufi. Amaze guca bugufi, Bibiliya avuga ngo ahagarara kure. Aravuga guhagarara kure ni ukugaragaza kuko adakwiriye ategera Imana. Arongera noneho ngo ntiyabasha no kubura amaso, ngo yikubita mu gatuza. Aravuga ngo mbabarira. Yicishije bugufi, abona yuko adakwiriye, abona ibyo yakoze ari bibi. Bibiliya iravuga ngo Yesu aravuga ngo ndababwira ukuri yuko bari bazamutse, bamanutse uwatsindishirizwa. Gutsindishirizwa no kuvuga iki? Uwiswe umukiranutse, uwambaye gukiranuka, ari uwo mukoresha w'ikoro. Umunyedini yamanutse yitwa ukiranirwa kuko atarazi ukiranuka kw'Imana. Yesu aravuga ngo uwishira hejuru azacishwa bugufi, nawe uwicisha bugufi azashirwa hejuru. Umva nkubwire, inzira yo kuja mu ijuru si ukwiyemera, ni uguca bugufi, ni ukuza ku birenge, ni ukuvuga ngo sinkwiriye. Ukeneye ubuntu bw'Imana, twese dukeneye ubuntu bw'Imana, ukeneye imbabazi z'Imana. Yesu yaje azanye ukuri n'ubuntu. Umva nkubwire, abanyedini, amatorero y'idini, itorero ritangira ari umwuka rigahinduka idini, kandi kiranga abanyedini n'amategeko no kwiyemera no gukumira abantu. Yesu yabwiye abigishwa arababwira ngo bari abafarisayo muza mwumva izo bavuga, munabikore kuko hari ibyo bavuga biza ariko batabikora. Ariko abandi bantu ati bariya. Oya, bwira abantu ukuri, ahasigaye ubareke. Bwira abantu ukuri, ahasigaye ubareke. Dusoza, umva nkubwire, isi yose ntakishoboye. Uwagize icyo ashobora ni Yesu wabambwe akazuka. Wishingikirize kuri Yesu, wizere Yesu wabambwe, wishingikirize kuri we. N'ibyo ukora byose ureke Yesu Kristo akorere muri wewe, ubikore kubera kuko wizeye. Imirimo y'abanyedini ntabwo Imana yemera, n'ibikorwa by'abanyedini ntabwo Imana ibyemera, ndetse n'imyitwarire yabo Imana ntabwo yemera.
Imana yemera amaraso ya Yesu, ikemera umwuka w'Imana n'imirimo yo gukiranuka ikozwe n'umwuka wera muri twe. Atari ibyo, Imana yemera gusa abayoborwa n'umwuka n'abakorerwamo n'umwuka. Ijambo ry'Imana rigufasha wirinde kwiyemera no kwishingikiriza ku idini ryawe n'ibikorwa byawe. Ukwiriye ni Yesu. Mu isi no mu ijuru, ikuzimu hose, umuntu ukwiriye ni umwe gusa, ni Yesu. Niwe wakoze ubushake bw'Imana 100%, arakiranuka, tiyakiranirwa, yumvira Imana, ayoborwa n'umwuka, acungura abantu. Ubu niwe mukiza wacu, ni nawe Mana yacu, ni nawe utuyoboye, niwe wenyine. Niba ushaka kwigereranya, twigereranye nanjye, twigereranye na pasiteri, twigereranye n'irindi dini, wigereranye na Yesu, kuko uwo wakurikiye ni Yesu, tiwakurikiye idini n'amazina y'idini. Imana igufashe we kuba umunyedini, ahubwo uyoborwe n'umwuka, kandi ibikorwa byawe bikore ukoreshejwe n'umwuka, mu izina rya Yesu. Amen.